uziko jo twibagiwe nabonye amashusho n'ijoro muri zoom mbivugeho gatoye mwabonye umukino wa Bugesera na Gasogi eh umukino wa gishuti kimwe ku busabe wa gishuti cyangwa cyatsinzwe na myugariro Muhinda Brand Bugesera rushije Gasogi cyane highlights nabonye Bugesera yarushije Gasogi yarose ibitego byinshi ariko n'ubusanzwe rega Bugesera ruta Gasogi uzingo Gasogi yaratsinda Bugesera se n'ubugezi ntago ziri ku rwego ntizi kwitsinda uko bise kimwe nuko cyo kumazina kimwe nuko cyo vitagitsinda Gasogi yitangaza amafu yego zose ni kimwe nuko cyo vitagitsinda Gasogi ikomeye hanze y'ikibu cyo vu ntigitsinda Gasogi cyo vu neze nyagiye bine ni nshuro yonyine izindi nshuro zose Gasogi yikubita girayite yanyagiye bine Nyetse ni cyo jewe nkubwira ku rupapuro ngo yazanye Bugesera keretse ishatse ibyo kuregeza kuri matches zimwe na zimwe aho Bugesera ni zina riri hejuru ya Gasogi hano ni Nyanza Gasogi ni ikipe rwa no kumanuka abudu yatatse bikomeye umugenzi Gasogi ni ikipe bisaba umusoro wa rwanda no kumanuka highlights nabonye kuri televiziyo nizo muri zoom Bugesera barase ibitego byinshi ahubwo batsinze igikomeye ngizo highlights abantu bazirebe Mukanya rero turaje tujya no kubita video ya Kevin niba amashusho kuna rimeze yandeze ubonye n'amashusho agasogi na Bugesera baje bazi gufata amashusho neza pe aceye acyo kuri cyo neme ari Rayon Sport ni rurangiza Rayon Sport iri kurundi rwego na Gasogi ariko namenye ko ngufite company yaba na Gasogi we ntubona iri shusho rya Gasogi wari bonye naryo nubuki kwa dushiriraho ah naryo nubuki kazo ntabwo narinzi ko abantu nibirebere uru Gasogi yari yahatswe kabisa bara yatatse ndavuga kumbe nitwabimenye kumbe nabarimo kwikubita sambusa abudu yateye umupira wa hata uraza kubona uyu mwana wita Didier ni mubi cyane ni Neymar do reba wamonye Musa Eliasa ni wari wambaye Gasogi abudu namwe hano abudu yateye umupira Navuze se kiwanzeze muri fazare ni mwiza. Ko bose bitoreza ku kibuga cy'umuri fazare kiwanzeze muri kazungu. Ni gute Gasogi yibura? Yarabubuze so nibyo Rayon Sport turaje tuyinjiremo mu kanya haba muri fazare. Kugira ngo muri fazare hari umutoza mwiza wose wa fazare. Kiwanzeze bari namba one. Ariko ya turege ni bya kiwanzeze. Bugesera irusha Gasogi. Ntabwo ari amakipe. Ariko je simbiye mbere kurusha Gasogi. Yose. Amazina umutoza Bugesera iri hejuru. Ubu se kazureka mu. Bugesera iri hejuru. Gasogi ubu uyu munsi wambwira umuzamu wa Siwa mwana sinoza se Gaeri arimo aricazwa no mwana muri arimo aricazwa no wavuye muri no rwamagana Gaeri simwe mereko ari umuzamu ko Gaeri ari kwicazwa no wavuye muri rwamagana witwa nde sinibuka amazina umuntu nawe ntazwi Gaeri urajya mu rongo wa Foste hubu oya nanye nibyo ndimo kumubwira umurongo ibyo ndi kukubwira w'inyuma wa defa amazina bafite uretse kumbwira ngo buzindu uyugi hari kipe ya mwifuza ikomeye hari defense Gasogi gira Sanga ni kipe yubakiye kutuzina nka tubiri. Oya Bugesera ifite amazina ngo Bugesera. Bugesera ifite kato. Bugesera akomeye abo ba Muhinda Brian. Kato hamagawe. Ifite amazina abo wumva avuga. Mu kindi gitego n'iki? Mu mpira zwi. Umuzamu wa Bugesera ninde? Umuzamu wa Bugesera ni Amani. Shaurine. Shaurine ni we wagiye. Bombi. Shaurine ari kugomba kubanzamo. Bafite abazamu. Shaurine na Amani. Shaurine na Amani. Iyo gariro ari kato hakaba na kato na Brian mu mpande kabiri gatatu hari Dani muri Etoile de l'Est na ku ruhande rw'umuso hari uyu nguyu wakinaga muri za mukura niyo bakina match eshanu za gicuti bafite amazina remere Gasogi yatsino nicyo bisobanuye irasanzwe niyo bavuga ati dukine eshanu zikurikiranye Gasogi yatsindwa cyane Gasogi rwanda no kutamanuka cyane oya Bugesera irakomeye attention Sio nakubwiye. Bugesera muri fazare. Muri fazare za abafana bayo burya bashaka kwitsinda. Igira igitutu cy'abafana bashaka gutsinda. Icyo burya gifasha ikipe. Ikindi kintu nakundiye abayobozi bayo ntibabonye ko bose baza mu karere. Umutabazi meya bose arabwiye ati tugende. Foste. Bose. Akandi kana nabonye muri zumuka kanungura. Hari ingingo Francis. Imbere y'abanyamuryango bakiyo. Turaje tubyinjireho. Yabemereye ko bazatwara igikombe cya Champions. Icyo Sport. Hanyuma ubwo rero abantu mutagira ngo Rayon Sport twayikomoza gaho. Uko imyitozo yayo irimo irabaka kandi. Mbonye bahaye video. Niyo mpamvu tuzatuje tubahaye. Tubahaye video y'abanyamaroke. Bageze ku kibuga samara n'igice ngo bari bahari hakiri kare.
numero 8 arayikeneye uriya mwarabu wanje iwabo barabizi ko bazinda barongara karaga ni Mustafa hajuje mu Rwanda numuhanga cyane iwabo barabizi hanyuma mukanya turabakubitiya muhire Kevin Masudi Juma irambona umunsi waje mutereke mu kibuga mwarabu bakina na Gorilla Sayine muri Gorilla Sayine umuri ruraka bo barabu ba Foste ndashaka kubabona kuri Gorilla ejo hano kicukiro batsinda Gorilla Masudi Juma umwarabe ejo arabakina ubure ambabare rotasiyo yihorere Masudi Juma manura ikipe uteganya oya ariko aracyafite abakinnyi ariko ateganya guturuna nabyo mera kazu burya guturuna buri mutoza muri pre-season ndabyemera niyo yakuramo bose agakiramo abandi ntacyo bintwaye ahantu ndeba ni hehe match ya Kigali muri champion match ya Kigali match ya Kigali kwa gatano ni kwa gatano tusakenda okay no saa 7 hazaba habanjemo Nutari nuwari umwungirije mu nyakenyi utoza Musanze ni match ebyiri Musanze arya byinshi iyo na match ebyiri Foste kwa gatano iyo ngirahengamye nta match ebyiri kwa mu munzani umeze neza iya kabiri niyo dufitiye amatsiko Eric na Masudi Juma Eric akina gatandatu wa Pierre Masudi akina umunani mara pe wanjara cenga ya Kigali bombi na bamire kuri Gorilla Anta umwarabu Anta wowe niba muhimi nota kuri Gorilla n'umukino umusabye ariko umwana kazungu n'uko uyu mupira muri aka zemi ya jana chimaka aba bantu bavuye Maroc abavuye Maroc bagomba kubanzamo bose ejo kuri Gorilla ariko ntabwo ari igipimo nibwo bakiva mu ndege abana barananiwe utabashyira kuri Gorilla ngo mpite muvango n'abaswa turabapimira kwesi Kigali Masudi Juma mbabarire kira kuri Gorilla abana bayikuri abara bagukeneye ko barabaza kuri Gorilla Gorilla kuwa kaje Gorilla bazayikenga ni ngaba ayi Kigali ni ntabwo se kazuka bye umwana aherezo ayi Kigali anta umwana bubonye uburyo adunda baro uburyo izamura ayizamuka kugusakana kambwe mbwe gaba Iniesta murabona ubwa Iniesta gambo mbwe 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 burabona babwita mbwe mbwe kazungu mbwe na maringo